Basi tujye mu nzu murabire. Nari. Ngabiro tugende. Yo, urabizi se noneho? Ese ko tubona noneho Famira akomeje kuba yahura n'ibizazane bikomeye cyane, uratekereza atongeye kuba yabona amahirwe yo kuba yabona umwana we? Ese uratekereza ko Vumiriya kuri ino nshuro noneho hari andi mahirwe yo kuba yongera kuba yafata umwana we mu biganza? Ese urabona Michel irino perezida yangiye hano kwa Nkuranga, urabona rizabyara ikintu? Urabona kuba Michel afashe umwanzuro wo kuba yatangira guperereza hano mu rugo kwa Nkuranga arebe nimba umwana ariho yaba baramushimuse, uratekereza azamubona? Ese Hunter ukomeje kuba warakarira Vumiriya ku rwego rwo hejuru, uratekereza we bizamugwa amahoro? Kanangire mwiyumvire. Murabizi ko twese Vumiriya twari tuzi neza ko urubanza rwo ahanganyemo na Nkuranga na Isabella rutari rwakarangiye. Twese turabizi ko umuntu witwa Isabella bari barajuriye bare kuburana. Ese mwebwe uko mubitekereza siko nanjye ndi kubitekereza? Twese turabizi ko rino perereza ritangiye, iki kirego nikimara kuba cyajya kuri polisi bikamenyekana ko umwana Vumiriya yamaze kuba yamubura, kandi tukaba tuzi ko Isabella mbere hose ari we wari umufite. Turabizi ko nta bandi bahita bakeka usibye Nkuranga cyangwa se Isabella akaba yongeye kuba yatumizaho abicanyi be bo yatumaga mbere hose. Ese urabona noneho situation noneho itagiye kuba yaba mbi kurenza ukuntu yari imeze? Urabona Nkuranga noneho adahise ashira mu bibazo Isabella kurenza ibyo yaraga bwarimo? Guys, nkwaye ikaze. Niba bwo bwa mbere wisanze hano kuri channel, turagusaba kugira ngo badutere inkunga bakanda kuri buta subscribe maze yandi ibiganiro byose biri gutegurwa umunsi ku munsi kuri filime yacu My Daughter. Kandi niba wifuza kuba wagira amanyamuryango wa filime yacu My Daughter, turagusaba kugira ngo watanga ibitekerezo batubwira nawe ukuntu uri kumva kuri filime yacu My Daughter. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, kandi murabizi ko muri abantu b'agaciro mu bikorwa byose turutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu My Daughter. Ese urabona yaba Isabella cyangwa se Nkuranga, urabona bino byago bamaze kuba bikurura byo kuba biba umwana wa Vumiriya, uratekereza bizabagwa amahoro? Ese wowe ubona ko Vumiriya kuba buzuye umwana we na Hunter barongera kuba bumvikana? Hunter turabizi ko umujinya afite Vumiriya muri aka kanya utamwemerera kuba bongera kuba bajya inama ngo babe banaganira. Turabizi umujinya Hunter afite Vumiriya muri aka kanya, turabizi ko ari umujinya w'umuranduranzuzi. Ese urabona mu gihe Hunter atarabona umwana azigira acururuka akumvikana na Vumiriya bakajya inama bagasenyera umugozi umwe kugira ngo babe babona umwana wabo? Ese uratekereza ko mu gihe cyose umuntu witwa Hunter atarabona umwana we mu biganza bye, utekereza ko we na Vumiriya bazigera bongera kuba bicarana hamwe? Guys, turi kubona ko situation yo ikomeje kuba yaba mbi cyane, kandi turi kubona ko ibibazo bikomeje kuba byaba ibibazo. Ese urabona Hunter noneho umunsi azamenya ko umwana we ari hano mu rugo iwabo, umunsi azamenya ko umwana we ari Nkuranga wagiye kuba yamushimuta akamukura kwa Vumiriya akamuzana hano mu rugo iwabo, utekereza ko bizamugwa amahoro? Ese Hunter urabona araza kuba yamenya ko uyu mwana aba hano? Guys, turabizi ko Nkuranga yafashe umwanzuro nakuka kuba nta wundi muntu uzigira amenya ko uyu mwana aba hano. Turabizi ko Nkuranga yafashe umwanzuro nakuka wo kuba uyu mwana yamugumisha mu bwihisho kuzageza igihe icyo ari cyo cyose urubanza rwarangiye. Ese noneho ko tubona umuntu witwa Isabella amugiriye inama yo kuba yafata uyu mwana akamwohereza hanze akazagaruka yarakuze, uratekereza ibi bintu bamaze kuba babikora, urabona Vumiriya none atazahora mu gahinda gakabije? Ese uratekereza bino bikorwa bya Nkuranga bizamugwa amahoro we kuba afashe umwana wa Vumiriya akamushimuse akaba amwibye? Urabona nibimara kuba byamenyekana bitazahita noneho byiyongera kuri dosiye yo Isabella afite, bikahita bifatwa nk'aho Nkuranga nawe ibikorwa byose Isabella yakoraga kuva ku itangiriro na Nkuranga nawe yari amushyigikiye ndetse nawe yabibagamo. Urabona Nkuranga noneho atahise ajya muri situation mbi cyane yo kuba nawe agiye kuba yahinduka umushimusi. Turabizi ko Isabella nawe icyaha cyashinjwa nicyo kuba yarishimuse umwana wa Vumiriya akamugira iwe. Turabizi ko ikindi cyaha Isabella nawe ashinjwa no kuba yarishe muganga. Ese Nkuranga nawe ntiyaba agiye kuba yamusanga muri gereza kubera ko yashimuse umwana wa Vumiriya? Urabona Nkuranga nawe atagiye kuba yajya mu bibazo bikomeye cyane kubera gukora ikosa ryo kuba yajya kwiba umwana kwa Vumiriya akaba yamuzanye hano mu rugo. Ese urabona nimara kuba byamenyekana noneho araza kuba yabikizwa n'iki? Guys, wowe wageze hano kuri iyi channel, icya mbere tugusaba no kuba dutera inkunga ko bakanda kuri buto subscribe maze yanwe gana byose gutegura ku munsi kuri filime yacu My Daughter. Ikindi tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo ukaba watubwira nawe ukuntu uri kwiyumva ko filime yacu My Daughter, kandi murabizi ko twe tubakunda, murabizi ko muri abantu b'agaciro, kandi mboneraho kuba nabashimira ku rukundo mukomeje mwatugaragariza ko mwakunze filime yacu My Daughter. Rero murabizi ko kwedwa n'amagambo, murabizi ko ibikorwa byo dushira imbere, murabizi ko byanga byakunda mwebwe tubafata nk'abantu b'agaciro mu buzima bwacu. Rero murabizi ko twebwe icyambere tuba tugomba kuba twabagezaho ni filime nziza y'uburyohe. Icyo tubasaba ni kuba mwakurikirana episode yaba yakurikira, mukaba mwamenya ahantu biraza kuba byagana ibya Nkuranga ndetse na Isabella ndetse na Vumiriya na Hunter, urwabo ahantu birimo kwerekeza. Rero ntabatindiye kongera duhurire ku episode ikurikira filime yacu My Daughter. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro hano kuri channel. Nyemwe wabagezaga Zuno Benesensi, ni kwa Niyonsenga Venke. Ciao ciao.